Tuba tuvuye mu bukwe, nuko dusanze inzoga bazimaze, baduhaye mu bivuzo, bashinga mu museke, abariho tunywera. Yewe, byari bishyushye kabisa. Oh, Kabisa. byari bishyushye. Yewe we, uzi kugira ngo ugere hano mu bukwe usange inzoga bazimaze, bakagushingira igiseke mu mbetezi ngo nywamo. Noneho hari ikintu bita ikiradiyo. Ikiradiyo ni ibintu by'ibivuzo baba baravanze n'ibibetezi, ugashinga mu museke ngo amabuye, ngo wakundi ngo uri kunywa ukumva biraryoshye, ngo niyo mabuye, ngo ari ngo amabuye asaza, ariko wakundi barasutsemo ibizi, uri kunywa ukumva wagira ngo ni robine uri kwinywera. Ah, mbega abantu bazi ubwenge. Ubwo ayo niyo ariko we. Ayo niyo mabuye rero. Ubwo amabuye yari akiri mashyashya. Ubwo twarebye nyine turavuga, ntabwo wajya mu bukwe ngo utaha utanyweye. Turagenda dupfa gushingamo igiseke, turanywa mu kiradiyo. Nuko rero ubwo tubona turanyweye, nuko numva ndishimye none ntanasinze. Reba ukuntu ndi kureba, amaso bayanogoye. Ajya amaso nabyutse ndi kureba mirari. Agira ngo wabirebesheje mu ntuza mu Rebe. maso za boke. Noneho rero nye nabaye kagufi, reba ukuntu nsumba kandi nagusumbaga ubuse. Yala. Baba we. Ikibazo cy'amabuye menshi ariko ku Amabuye menshi bayashyize mu iradiyo yazimye.